Shalom shalom, Yesu ashimwe, ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo. Buri wese n'igihugu aherereyemo, shalom ndabashuhuje. Muri kumwe nanjye, Mame Benezeri, karibu dusenge. Reka turirimbe uyu muririmbyi w'167 mu ndirimbo zo gushimisha Imana. Uyu ndirimbo 167 mu ndirimbo zo gushimisha Imana. Amen. Reka turirimbe. Yesu ni we nihishemo, Yamberey Ubuhungiro, cyankurahw amahoro, Yamberey Ubuhungiro. Umwami Yesu, Umwami ni igitare gikomeye, haleluya, gikomeye, gikomeye. Umwami igitare gikomeye, Yamberey Ubuhungiro. Umwami Yesu, Umwami ni igitare gikomeye, yewe gikomeye, gikomeye. Umwami ni igitare gikomeye, Yamberey Ubuhungiro. Kumanywa igicucu, Yamberey Ubuhungiro. Ambera itara nijoro, Yamberey Ubuhungiro. Umwami wanjye, Umwami ni igitare Umwami Yesu gikomeye, igitare cyanjye. Umwami ni igitare gikomeye, Yamberey Ubuhungiro. Mu mvura nyinshi, mu mvur'amber ubgugamo, Yamberey Ubuhungiro. Nta n'ubw'imvura intembana, Yamberey Ubuhungiro. Umukiza wanjye, Umwami ni igitare gikomeye cyane, gikomeye, gikomeye. Umwami ni igitare gikomeye, Yamberey Ubuhungiro. Nta byago byanter'ubgoba, haleluya, Yamberey Ubuhungiro. Haleluya, nta byago byanter'ubgoba, yemewe, Yamberey Ubuhungiro. Nta mwanzi wese, wankanga, haleluya, Yamberey Ubuhungiro. Umwami Yesu, Umwami ni igitare gikomeye cyane, gikomeye, Umwami Yesu, Umwami ni igitare gikomeye, Yamberey Ubuhungiro. Ntabwo nzavaho, Yesu, reka, Yamberey Ubuhungiro. Nawe kandi ntazampemukira. Umwami Yesu, Yamberey Ubuhungiro. Umwami wanjye, Umwami ni igitare gikomeye, gikomeye, gikomeye. Umwami ni igitare gikomeye, haleluya, Yamberey Ubuhungiro. Haleluya, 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 haleluya. Umwami ni igitare gikomeye. Yesu, tukwihishemo uyu munsi. Uduhaye kubyuka amahoro, uduhaye kurama. Ni wowe twihishemo iri joro, ni wowe wadutwikiriye, ni wowe Mwami. Yesu, iri joro riratambuka, utuzanira umucyo. Ndagushimiye, watubereye ubuhungiro. Mwami, waturize, uturindana n'ibyacu n'abacu. Uduhaye ubuzima, uduhaye kubyuka amahoro, uduhaye guhumeka, uduhaye kuramuka. Tubonye undi munsi, tubonye ubundi buntu, tubonye amasezerano yacu, tubonye ibyiza, tubonye amahoro, tubonye Mwami
agahe ko gutunganya ibidatunganije. Turagushimiye utwujuje amahoro, nta cyadukuraho amahoro waduhaye, amahoro Yesu yaduhaye igorogota, nta cyayadukuramo. Utubereye ubuhungiro, ni wowe gitare cyacu, himbazwa wowe ukomeye Yesu. Utubereye amahoro, utubereye ubuhungiro Yesu, Yesu utubereye igitare twihishemo, utubereye imbaraga, utubereye amahoro, utubereye ubuhungiro, utubereye ubuhungiro nijoro, utubereye ubuhungiro kuri uyu munsi uduhaye, utubereye ubuhungiro Mwami muri uyu munsi, kuri buri saha y'uyu munsi, utubereye ubuhungiro aho turi bujye hose, utubereye ubuhungiro, ubugingo bwacu bubereye ubuhungiro, umwuka wacu ubereye ubuhungiro, imibiri yacu yibereye ubuhungiro. We gitare cyacu, ibyacu byose Mwami tubihungishirije muri wowe, imibiri yacu tuyihungishirije muri wowe uyu munsi, ubugingo bwacu tubuhungishirije muri wowe Mwami, Mwami Yesu Kristo, umwuka wacu tuwuhungishirije muri wowe mu izina rya Yesu. Ku manywa Mwami utubera igicucu aho turi bujye kuri aya manywa, aho turi bwirirwe uyu munsi, utubera igicucu kidukingira, utubera igicucu kidutwikira, izuba ntiritwice, ibigeragezo turi gucamo ntibitwica, aho intambara dufite ntizitwica Mwami Yesu. Ubutayu turi kugenda ntibutwica, ibitarakemuka nta kiri budukoreho, kuko uri butubera igicucu kandi tugufiteho nk'ubuhungiro Mwami, Mwami nk'uko watubereye itara nijoro, ukatubera ubuhungiro, tukatubera igisubizo, tukabyuka amahoro. N'ubu ntacyo turi bube, mu mvura utubereye ubgugamo Mwami Yesu. Hari ibihe abantu bari gucamo, hari ibihe turi gucamo Mwami, utubera ubuhungiro, bimeze nk'imvura, bimeze nk'ibibazo, utubera ubuhungiro, bimeze Yesu nk'amazi, Yesu nk'inyanja, utubera ubuhungiro. Nta ntibizadutembana, ntago biri budutembane Mwami, ntago biri butujyane Mwami, kubera ko uri ubuhungiro bwacu, ni wowe twahungiyemo Yesu, Yesu. Amaproje yacu, ubuzi bwacu, abana bacu, twubakanye nabo tubahungishirije muri wowe, ni wowe tubihaye, ni wowe tubyeguriye, ni wowe tubibwiye Yesu. Ni wowe, ni wowe, ni wowe gitare cyacu, ni wowe Mwami wacu, ni wowe byirato byacu, ni wowe mukiza, ni wowe mukiza, ni wowe mukiza, ni wowe mukiza. Haleluya. Nta kidutembana, nta kiri butembana amazina yacu, nta kizatembana ibyacu n'abacu, nta kizadutembana, kuko tubereye ubuhungiro, kuko tugufite ntitwifuza undi murengezi. Utubereye umurengezi kuri buri saha y'uyu munsi, utubereye umurengezi kuri buri munota w'uyu munsi, utubereye umurengezi. Nta byago biduteye ubwoba, utubereye ubuhungiro, nta mwanzi wese udukanga, utubereye ubuhungiro, utubereye ubuhungiro rwose. Uwiteka we, tugufite mu buhungiro. Haleluya. Natwe turakwirata Mwami, turakwirata Mwami kubw'ubuntu bw'uyu munsi, turakwirase Mwami, niwe munyamaboko, turakwirase Mwami, nta uri budukoreho, turakwirase ko twegamiye wowe umugabo ukomeye, nta kiri buduhungabanye. Turakwirase Yesu, kuko tugufite, dufite byose, dufite ubutabazi, dufite ubutsinzi Yesu. Mu izina rya Yesu biracyashoboka, dufite izina ryawe, ntacyo tuba, bako mu izina ryawe nta rindi zina ryahawe abantu mu isi no mu ijuru uretse izina rya Yesu ngo abantu bakirizwamo. Uri buri dukirizemo, kuko turifite, turabyirase. Haleluya. Turabyirase ko dufite izina rya Yesu, turabyirase ko dufite Yesu wacu, turabyirase. Haleluya. Biduhaye guhagarara dukomeye, biduhaye guhagarara bwuma, biduhaye gushira amanga, biduhaye guhamya Imana. Haleluya. Kandi ikintu kitunejeje Yesu, wowe ntuzaduhemukira, ntago duhemukiye, ntago duhemukira, ntago duhemukira uyu munsi Mwami, ntago ntawaduhemukira, ntago duhemukirwa, kubera ko wowe nawe utadutaye, kuko tubereye ubuhungiro. Nta uri budukoreho, kuko tubereye ubuhungiro. Ibyo turabyirase ko dufite ubuhungiro Yesu. Nta ninde wadukoraho, ninde waduhinza umushyitsi, ninde waduhungabanya, ninde wagira icyo adutwara. Turi kumwe n'umugabo ukomeye Yesu Kristo, umujyanama w'ukuri, ntama w'Imana nzima, umucunguzi w'ubugingo, inshuti nziza, umurengezi, Elishadai. Haleluya. Urakoze Mwami, uyu munsi uganze,
uyu munsi uvuge turumva, uyu munsi ukore birakoreka, uyu munsi ugendane n'intambwe zacu, uyu munsi ugendane n'amaboko yacu, uyu munsi ugendane n'amaso yacu, tugumye tukumve mwami kandi tukumvire, ngumye nkumve mwami kandi nkumvire, izina rye rihabwe icyubahiro. Buri masaha y'uyu munsi nyinitse mu maraso yawe, buri minota y'uyu munsi, buri masegonda, buri tiyesi, ibyo ndi bukore byose, aho ndi bujye hose, aho ndi buhura nabo bose, imodoka ndi butege byo zose, mu nzira zanjye zose minjagiyemo amaraso ya Yesu, mu nzira zanjye zose aho ndi bunyura uyu munsi minjagiyemo amaraso ya Yesu y'ubushobozi bwinshi, y'ubushobozi bwinshi, mu izina rya Yesu. Ngatunganya inzira zanjye ntambukira hameze neza hasukuye, aho ndi bwicare hose mwami, mu mamodoka, muri bisi, minjagiyemo amaraso ya Yesu. Umuntu utoherejwe nawe ntiyicarane nanjye, ibitava kuri wowe, mu izina rya Yesu. Telefone yanjye ndayisengeye, abatagomba kumpamagara uyu munsi ntibakampamagare, mu izina rya Yesu. Minjagiyemo amaraso ya Yesu, nanjye abo ntagomba guhamagara sinkabahamagare, ibitava ku mwuka w'Imana uyu munsi utemeje ntibinzeho, ahubwo haza ibyo wagambiriye gusa. Unyuzuza ubwenge bw'ubuzima busanzwe, unyuzuza ubwenge bw'umwuka bw'ijambo ryawe, ngumye nkumve mwami. Haleluya. Ndagushimiye papa. Yesu ni wowe nihishemo kandi urambera ubuhungiro, umbereye ubuhungiro kuko unyemereye kukwihishamo. Amen, amen. Haleluya, haleluya, amen. Shalom. Umunsi mwiza. Reka nkwibutse, niba ari ubwa mbere wibuke gukora subscribe kandi dusangize n'abandi, dusangize abana babyuke bisengere. Erega kandi urabona amfashije gukora irivuga butumwa. Byuka usenge, zinduka usenge, fungura umunwa usenge.